Byagenze bite Christian we? Ni byagenze turashoze cyaha cy'ubujura gikoreshejwe mu gihe. Turakoresha ndashinjwa cyaha cy'ubujura na bagenzi banjye bwo kwibisha imodoka. Kuri iyo modoka byagenze ukuntu twayibishije. Hari mugenzi wanjye ufite perimi utangeze itanu. Niwe wageze ute wagiye kwata imodoka hano imbere muri kampani aragenda akodesha imodoka. Tujyana igisenyi tugeze igisenyi abwira umucuruzi harimo uri kubura bitoreste aramuhamagara we na shoferi bamubaza ibintu undi nawe arinjira bita Patrick aragenda azana amafaranga 200,000 maje kuyazana turayagabana tumara iminsi ibiri igisenyi twita kongera turataha hashize ibindi byumweru bibiri nabwo wa undi Vitari aragenda kugesha indi modoka nako nanone bamureza ya yindi uyo modoka nayo tugiye Butare twatwara 300,320 n'atari na 200 ahandi hantu bagiye gukorera njyewe nahise nigumira mu rugo n'amafaranga nari nayanywereye yashize ubwo bagoma mu kazi njye mbahamagaye barahuguti nimba nta mafaranga ufite y'imodoka igumire mu rugo nigumira mu rugo barakomeza bari bamaze ukwezi bakora ku kazi we igihe maze mbikora nabitangiye guma mu rugo ikivamo maze kwibangaha n'ayo mafaranga 700,000 twagabanye twari batandatu n'ayo ngayo 340,000 twagabanye nabwo turi batandatu nta muntu ujya guperereza gusa ni ukugenda nk'uko wabona uriya muntu uri hariya imbere kuriya yicaye ukagenda ukaparika imodoka ukamuhamagara undi akinjira agatwara amafaranga njyewe icyo nicuza ni uko nakoze icyaha kandi abanyemera kikaba kiri no kungarukaho nemewe se cyangwa gisabira imbabazi Nitwa Erine. Twagiye neza uratubwira amazina yawe utubwire uko amabandi yaguteye n'uko yakwibye nitwa Erine Nyandimana nkorera i Nyamirambo ni mu murenge ariko ahahoze ari Onatracom mu murenge wa Gitega hafi ya Kigali vyo amabandi yanyibye ku cyumweru mu rwagenti ngatuzana n'ibikoresho byo mu rugo amabandi yaraje ari ku cyumweru baparika imodoka imbere y'iwanjye nari nakoze njyenyine barambwira ngo ninze bambaze ndasohoka nsohotse bahita ko basa nk'abageze imodoka imbere gakeya begeje imodoka imbere gakeya hasohotsemo umusore umwe mu bantu baba bari kumwe na we amaze gusohokamo ntabwo nitaye kureba ahantu agiye iyo nikizemo ko ajya nkugura umugati hakurya kuko nturanye na alimentation noneho bakomeza kumbaza ibiciro kubikuza 400,000 kubikuza 600,000 nangahe ndabwiye mureke mbarebere kuri tarifu umuntu barambwira ngo ugiye gusubira inyuma bamwe ngo reka tukubaze byose ubizanire rimwe ariko numva umuntu akubise kuri pinta ibyo byose uwo muntu yakubise kuri pinta umugeri ndako mbyumvishe ndabwiye mureke mureke gatoya ndaje ndumva nk'umuntu umwe imbere barambwira ngo hoya turi kukurebera reka tukwaze ibindi numva njya kubiseho cyangwa nsubiramo niruka nsubiyemo neza aho mpura n'uwo musore wari uri muri ya modoka ndwana nawe kuko nabonaga yashyize amafaranga hano ayandi yayashyize muri sentire yateburiye ishati mbibona ntabwo waranyibye mufata ishati turarwana dusa nk'abarwana
ariko andusha imbaraga ngiye nase nkumufasha ngera ku muryango ndafite akambwira abantu umuntu aranyivye mu ntabaye ahita ko nyishikuza asa nkunteye inkokora ndamurekura ariruka yirukanse bamwe bamwirukaho ababashije kubibona abamwiruseho ntabwo bagotse ngo bamufate gusa ngo yagiye abaheje amafaranga abaheje bitanu bakagaruka hari n'uwafashe ngo 25 aracika arigendera uwagari afite 25 uko bakora rero ngira ngo mwanabyiyumviye icya mbere nuko bari bibyo Nyagatare bibyo ku Murindi bibyo Huye bibyo Rubavu bibyo bafatiwe hano mu mujyi ibyo byose twabimenyaga turimo kubakurikirana mpaka tubafashe ariko none reka tugire icyo tubabwira igihe gishize twerekanye abantu nabo bakoze ibyaha nk'ibi uyu munsi turaberekana abantu biroha muri ibi byaha ubutumwa bavanamo ni ubuhe inyungu bavanamo ni iyihe ntayo ni ugufatwa abarimo kubikora ubu ngubu batarafatwa ejo tuzabafata cyangwa mu cyumweru gitaha ahubwo ntimuzarambirwe kuza kugira ngo tubereke bano bantu n'abanyarwanda barebe bahemukiye uwo muntu uri Nyagatare wibwe nareba televiziyo uyu munsi aravuga ati ba bantu babafashe banyibye azajya no mu rukiko abashinje avuge n'ibyo yibwe kugeza ubu ibyo tumaze kumenya nuko bibyo miliyoni ebyiri amafaranga miliyoni ebyiri n'igice aho bibyo twashoboye kumenya umuntu wari Rubavu bakamwiba nabyumva kuri radio na televiziyo arahaguruka aho uragende azajye mu rukiko nawe ashake indishyi ababaza indishyi hari nubwo twerekana abantu tuzi ko hari umuntu umwe bibye hakaza abantu benshi bavuga ko baranyibye burya nyambona n'abantu bavuga ngo kuki bari abantu baberekanye hari ibintu bibiri by'ingenzi hari umuntu baribwe ntanareka akabibona akavuga ati akaza akabigaragaza icya kabiri ariko nabo bantu bibwe bakwiye kumenya icyo polisi yakoze kugira ngo mu byukuri ikore iperereza ishakisha abantu bahunganya umutekano cyangwa bibe umutungo w'abantu bataruhiye mu byayo uri hariya uvuga ko yibwe miliyoni imwe na wamwibye mu nyirizina ntarafatwa muramuha icyizere turamuha icyizere cyose icyizere cyose ijana ku ijana ko uwabo niba umuntu muri aba ngaba atamubona isura ye ko ari we tuzamufata turabimwizeza n'abandi bose turabizeza yuko abantu babibye cyangwa bagirira nabi bakabigeza kuri polisi cyangwa tukabimenya dukora iperereza tukazabafata kandi tukabashyikiriza inzego zibishinzwe kugira ngo bajye mu butabera kuri imodoka ugize neza cyane urumva ibintu biba bigiye kuba ikibazo gikomeye nyiri imodoka arayibuze ubutumwa twaha abanyarwanda muri ibintu byo gukodesha cyangwa se no gukorana n'abandi nuko bakwiye kureba umuntu bakorana n'inde arakora ibiki uyu mugabo wakodesheje imodoka ntabwo yari azi ko abantu ari abajura abantu rero bakwiye kuba amenye bakabimenya iyi modoka yafatiwe mu bujura yiba
aba victims abantu bibwe reka baze batanga uhamya mu bavugizi Get out of here.